Izina Brown rifitanye isano n'izina Bruno nk'uko amateka y'amazina bigaragaza, aho rikomoka cyangwa se aya mazina yombi akomoka mu rurimi rw'Ikidage. Hari abakoresha iri jambo bakarikoresha nk'ijambo bisanzwe, aho bisobanura ibara ry'igihogo cyangwa se ibara ry'ikigina, ariko nanone abandi baryitirira abana babo. Aho rero iri zina Brown rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka mu rurimi rw'Ikidage, rikaba risobanura ingabo inkingira. Hari byinshi rero biranga abantu bafite iri zina Brown, kandi hakaba ari benshi abagiye bitirirwa iri zina bakaba barabaye ibyamamare. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe uhisemo kubana natwe kuri Media Empire, aho tugiye kubana mu duce twahariwe ubusobanuro bw'amazina, aho uyu munsi tugiye kwibanda ku izina Brown. Niba witwa Brown, ngwino tugusobanurire izina ryawe, ariko kandi dushobora kuba witwa Bruno, nawe ntabwo ibyo tugiye kuvuga biri kure y'ibikuranga cyangwa se y'ubusobanuro bw'izina ryawe. Gusuhuza nkanaguha ikaze, ndi Isingizwe Edith, ntucikwe. Nk'uko twari tubihereyeho rero, izina Brown ni izina rikomoka mu rurimi rw'Ikidage risobanura ingabo inkingira cyangwa se uburinzi, aho abaryitwa hari ibibaranga. Nk'uko dusanzwe tubikora, tuvuga ubusobanuro bw'izina ry'umuntu ariko tukavuga n'ibimuranga. Rero kimwe mu bintu biranga ba Brown ni uko bakunze kuvugwaho kuba ari abantu b'abahanga. Hari abantu ubusanzwe ubona bafite ubuhanga cyangwa se bifitemo ubuhanga, hari n'abo usanga nyine bari kwiga cyangwa se bari gukora ibishoboka byose kugira ngo babe abahanga. Rero iyo umuntu yifitemo ubuhanga, usanga ari wa muntu ufata vuba, usanga ari wa muntu niba ari mu ishuri agerageza kumva byihuse, kandi yaba atanakurikiye akaba afite ibitekerezo ashobora kugira cyangwa se gusubiza ku byo bamubajije. Bitandukanye rero nawe umuntu uba usanzwe uri aho gutyo gusa atari umuhanga. Uwo muntu utari umuhanga biramugora gufata, ntabwo aba ameze kimwe cyangwa se ntahaba ahuriye n'aba ba Brown. Brown kandi nanone kimwe mu bintu bimuranga ni uko ari umuhungu w'uburanga. Usanga ari abahungu nyine b'uburanga, by'umwihariko kuba bamwitirira izina ariko nanone rikoreshwa nk'ijambo, nanone ijambo risobanura amabara runaka, usanga nanone baryitirira abahungu bafite uburanga. Uburanga rero, ntekereza ko nidukoresha ijambo uburanga buri wese arahita yumva ibyo ari byo, ni ibijyanye n'ubwiza. Brown rero ni umuhungu w'uburanga cyangwa se arangwa no kuba ari mwiza. Ikindi kiranga aba Brown ni uko bazi gufata imyanzuro. Hari abantu bagera mu kibazo runaka cyangwa se haba hari ikintu kibareba bikabagora kuba bagifatira umwanzuro, ariko ba Brown bo ni abantu bazi gufata umwanzuro cyangwa se imyanzuro bitewe n'ibyo bagezemo cyangwa se n'ibyo bashaka gufatira iyo myanzuro. Ikindi kiranga aba Brown ni abantu bagira umutima w'ubumuntu, wa mutima wo gufasha. Hari abantu bifitemo impano yo gufasha, bakunda gufasha, bakumva ko ibyo bafite nyine bashobora kubisangira n'abandi cyangwa se ibyo bafite bashobora kubifashisha abandi kubera ko nabo baba baragiriwe ubuntu bwo kubigira. Hari benshi rero batajya bagira icyo gitekerezo cyangwa se batajya bagira ubwo bumuntu, ariko ba Brown bo usanga ari abantu bakunda gufasha kandi bagira umutima w'ubumuntu. Ba Brown rero urebye ni ibyo ngibyo bibaranga, ariko nanone kandi ntabwo twakwibagirwa ko iri zina hari bamwe mu byamamare byabayeho cyangwa se bamwe banakiriho n'aka kanya bagiye bitirirwa iri zina, aho dufite icyamamare gifite izina Brown, ariko nanone tukaba tumuzi kuri Chris Brown, umunyamuziki w'icyamamare ku rwego rw'isi ukomoka muri Amerika, ariko nanone tukaba dufite n'ikindi cyamamare cyitwa Otile Brown, umuririmbyi ukomeye ukomoka muri Kenya, ndetse n'abandi noneho tuzi bo mu Rwanda nk'uwitwa Titi Brown, umubyinnyi w'umunyarwanda wubashywe mu rwego rwo kubyina cyangwa se wabaye icyamamare mu bijyanye no kubyina. Ariko si abo bonyine baba bazwi cyangwa se baba bahari, ahubwo ni uko nk'uko twabibasezeranyije dushobora kubabwira izina, tukababwira na bimwe mu byamamare byagiye byitirirwa iri zina kugira ngo ubashe kumva cyangwa se ubashe kurushaho kunezezwa n'izina ryawe witiriwe cyangwa se ababyeyi bakwise. Rero niba witwa Brown, ibyo ngibyo nibyo bikuranga. Niba utitwa ko ukaba wari kumvira izina, ushobora kurisangiza bamwe mu bantu muziranye cyangwa se abantu uzi bitwa ko. Niba kandi ukunze iri zina, ukaba uri umubyeyi, ushobora kuzaryitirira umwana wawe. Wakoze kubana natwe kuri Media Empire, ngera kugezaho ubusobanuro, ndi Isingizwe Edith. Tuzasubire ubutaha, ndagushimiye cyane.